Reka tubahe akanya muri uyu mwanya twahariye ikiganiro cyacu Rwanda yacu ni Imana na Jean Paul muvugana. Reka mbabwire ngo kuri uno munsi twasuye umugabo usanzwe akora ibintu bijyanye na Made in Rwanda, twamusuye ni Igasanze, ni mu karere ka Gasabo aho akora imyenda igiye itandukanye. Murabona inyuma yacu hari amashati, ariko mutanyama akora amashati gusa, ahubwo anakora ibintu bigiye bitandukanye. Ubu noneho tumusanze arimo gukora costume. Murumva ko akora ibintu bigiye bitandukanye, kandi ni ngombwa ko noneho abanyarwanda duharanira gahunda yacu yo kwigira. Gahunda yo kwigira ni ngombwa ko buri umwe ashobora kumva ko nawe agomba kwambara ibikorerwa hano iwacu mu Rwanda, atari ukugira ngo yumve ko yajya ahora akoresha ibyo mu mahanga gusa. Reka rero nkubwire ngo ikindi kintu muza kwihanganira ni uko aho tumusanze ni ku muhanda, muraza kumva urusaku rw'imodoka, ndetse murakomeza no kugenda mwumva abantu bashobora kuba bagenda banyuranyuranamo. Nibyo, turi mu kazi, nabo bari mu kazi, kandi baraza kutwihanganira kuko tubasanze mu kazi, ariko natwe icyo turimo kureba no kugira ngo duteze gahunda yacu imbere, gahunda ya Made in Rwanda, gahunda y'ibikorerwa mu Rwanda. Mbibutsa ko mugomba kwihanganira icyorezo cya coronavirus gikomeje kugenda kiyogoza isi. Mbibutsa ko mugomba gukaraba intoki n'amazi meza, mugakaraba sanitizer mu biganza byanyu, kandi mukirinda gukorakorana mu ntoki. Reka tumuhe umwanya tubanze tumusuhuze atwibwire, hanyuma atubwire n'uwo ari we, atubwire n'icyo akora muri rusange, nubwo nabanje kubabwira cyangwa se mbacira ku mayange. Banyita Rugamba, haba ndi umwe mu badozi cyangwa se mu bifuza ko Made in Rwanda yatera imbere, kumva yuko nanjye ngomba kugira imwe muri gahunda igomba kuzamura u Rwanda mu buryo bwo kwiteza imbere. Reka rero mbabwire ngo muradukurikira mbere na mbere ku mugoroba w'abakundana, ni cyane page ya Facebook Imana na Jean Paul, hose muraza kugenda mubisangaho, ndetse muradukurikira kuri Sweety TV Rwanda. Sweety TV Rwanda twihaye intego yo kujya dutembera tukareba, tugakora ku bukerarugendo, tugakora ku bikorerwa hano iwacu mu Rwanda, ni Made in Rwanda, ndetse turakareba no ku nganda. Abangaba ni bamwe mu nganda nto n'iziciriritse hano iwacu mu Rwanda, nkuko bikomeza kugenda bigaragazwa na Minisiteri y'Inganda n'Ubucuruzi muri rusange. Ariko noneho nkuko murimo kugenda mubibona, ni umudozi. Ese ibyo akora murabibona mute? Ese imbaraga mumuha ni izihe? Mwebwe ku ruhande rwanyu aho mutuye bimeze gute? Reka mbabwire ngo mushobora kuza no kutwandikira kuri WhatsApp cyangwa se kuri Facebook, nkuko nababwiye Imana na Jean Paul, cyangwa se umugoroba w'abakundana page, aho ngaho akaba ariho muza guca, dore ko twamaze kugenda tubona ko mudukurikiye muri benshi. Rero reka mbabwire ngo mwebwe mudukurikiye, ubutumwa bwanyu turabukeneye. Waza kunyandikira kuri 0788 63 93 20. Kuri uno mwanya turi live kuri Facebook. Reka noneho mbanze mubaze, ese Ismail, mu by'ukuri umwuga w'ubudozi wawutangiye ryari, wawutangiye? Murakoze, umbajije ikibazo cyiza. Umwuga w'ubudozi umazemo igihe kitari gito. Imyaka 15 irakabakaba, maze kubigeramo ubunararibonye ku buryo burambuye, ndumva rwose nta kibazo na kimwe. Hanyuma utangira ubudozi cyangwa se umwuga, watangiye ukora ibikorerwa inaha cyangwa watangiye udodera abantu mu buryo rusange? Natangiye ngo nabishyira mu ncamake, njyewe natangiye niga kudoda, nigira mu cyaro, ndangije nkorera muri aturiye y'umugabo umwe, nongera mva kuri uwo mugabo njya ku wundi, ariko atari uko nagaye uwo narimo gukorana nawe, ahubwo ari ukugira ngo nkomeze ngende nshakisha ubumenyi bwa hato na hato, kugira ngo nanjye nzarebe ko ejo n'ejo bundi bishobora kuzangira akamaro, atari jye jyenyine bishobora kuzagira sosiyete nyarwanda akamaro, aricyo uyu munsi wa none kituraje nshinga. Noneho muri rusange nakwibariza, ubona ubundi umwuga w'ubudozi ushobora kugukiza? Jean Paul, umwuga w'ubudozi ushobora kugukiza ku kigero kiri hejuru cyane. Ushobora kugukiza ku kigero kiri hejuru cyane, uwo ari we wese ashobora kuba atakeka
kireka wa wundi ushobora kuba ukora uwo mwuga w'ubudozi cyane cyane nkatwe tuzi akamaro kacu. Hanyuma reka tugaruke noneho uvuze ko mwabanje gukorera abandi, uvuze ko mwageze aho namwe ubwanyu mukikorera. Noneho kuri kano kanya nakubaza nti ese muri buno budozi bwawe wumva waravuye he ugeze he? Urakoze cyane. Aho maze kuvaho rwose ndi hane, aho maze aho navuye ni kure, ariko naho maze kugera ntago nareka kuvuga ko hashimishije. Ntago nareka kuvuga ko hashimishije kuko harashimishije cyane. Nari ndimo mbabwira nti natangiye nkorera umuntu umwe mba mukuru umwe njya ku wundi, mba gukorera umuntu ku giti cye, njya gukora kampuni irenze imwe, ibyo ari byose wenda nuza kuza kubimbaza ntaza kubigusobanura ku buryo burambuye. Mba muri kampuni runaka njya hanze y'igihugu, mba hanze y'igihugu ndunya nagaruka uyu munsi wa none turimo turikorera cyangwa se ndimo ndakorana na mfite atoriye yanjye ku giti cyanjye. Umukiriya wenda akira manta cyangwa se ntanyurwe, ntabwo nzi niba bijya bibaho, ukora iki kugira ngo wa mukiriya wongere umugarure muri mundi, wongere umugarure umutima n'icyizere n'umunda gufitiye? Ntazibana zidakomanya amahembe. Urakoze cyane, umbajije ikibazo cyiza. Rimwe na rimwe dukunda kuza kuhura nkagira n'imbogamizi nk'izo ngizo, wenda iyo bavuze umutayeri cyangwa bavuze mu mudozi humvikanwa ko ari wa muntu ugerageza kutubahiriza gahunda cyangwa se kutubahiriza igihe. Nibyo koko, ariko ntabwo ari uko nguko aha dukora. Tugerageza kubahiriza gahunda y'umukiriya igihe aje tugana, nk'uko nabisobanuye mbere navuze nti twebwe twakirana yombi nk'uko ari umuco dutozwa n'abanyarwanda cyangwa se umuco nyarwanda ugomba kuranga sosiyete nyarwanda. Iyo umuntu aje tugana tugerageza gukora icyo ari cyo cyose kugira ngo aze gusohoka hano yishimye, kugira ngo ejo n'ejo bundi yongere agaruke atugana, atagarutse wenyine ahubwo agarukanye n'undi kugira ngo nawe tumukorere nk'uko twamukunze. Ndaza gukomeza nshimire barimo kugenda badufasha, yaba ku buryo bwa kamera nibo barimo gutuma tubasha gukurikira ino gahunda uko imeze muri kano kanya. Rero reka noneho ngaruke ndeba kuri design zigiye zitandukanye. Abantu bakunda gukangwa n'uko ibikorerwa iwacu mu Rwanda ari ibintu bihenze. Ni izihe mpungenge watumara tukumva ko ntazajya kwambara costume yakorewe mu mahanga nyiguze 150,000, ahubwo numve ko na costume yakorewe hano kwa Ismael muri Smart Design Clothes numve ko nayo ubwayo yaba ari costume nka ya yindi yo muri Taki yari nk'intariyani nk'uko tumaze abenshi ari byo bari baragiye bayoboka. Urakoze cyane. Ku cyerekeranye n'ibyo dukora cyangwa n'imyenda tudoda, ntago ibifite ikorerwa hanze n'ikorerwa mu gihugu biza rwose bimeze kimwe ijana ku ijana. Bivuga ngo ntabwo ntashishikariza abantu ngo bajye kugura imyenda yo hanze, ahubwo bagakwiye kuza kumenya ko hano mu Rwanda hakorerwa imyenda iri ku kigero kiri ku y'i Burayi nk'uko bajya i Burayi. Nkumva yuko bagakwiye kuza gukoresha iya hano mu Rwanda kubera ko ni bimwe mu bishobora kuza guteza u Rwanda imbere. Ahubwo ntibagire impungenge yuko ibikorewe mu Rwanda bitujuje ubuziranenge, byujuje ubuziranenge ijana ku ijana. Nshobora nanone kongera nkibaza ikindi kibazo kigira kiti, dukunda kuvuga ko imisoro ituma abacuruza ahanini bava ku isoko, kandi umaze imyaka hafi 15 muri kano kazi. Izi mpungenge abantu bitwaza kabyitwe ko ari ukubyitwaza, kuko burya umusoro wishyurwa n'umukiriya, ntabwo umusoro wishyurwa n'umucuruzi. Nimba ugiye kwishyura 18% na bataza kunyumva nabi cyangwa se na batantera ibuye, ariko nzi ko umusoro nimba uje nkaguca 20,000,000, bya 20,000,000 iyo nshyizeho umusoro wa 18% cyangwa se umusoro wa 18%, bisobanuye ko 18% Ismael ni we uyanyishyuriye, ntabwo njyewe ari buve muri cya kiguzi cyane. Iyi myumvire hakorwa iki kugira ngo
abacuruzi n'abaguzi bumve ko umusoro utakabaye bimbogamizi kuri business y'umuntu ndagusubiza neza muri buno buryo ubundi umuntu wese wifuza ku Rwanda rwagakwiye gutera imbere ntabwo yagakwiye kuza kugera dote ku cyerekere n'umusoro utavuze ngo ni Jean Paul Rutange utavuze ngo ni Ismail Rutange wowe nk'umunyarwanda wagakwiye kubanza gutekereza ngo ese umusoro ngiye gutanga cyangwa umusoro uri butangwe uraza kungiraho akahe kamaro uraza kugira akahe kamaro kuri jyewe no ku bandi bari inyuma yanjye no ku bandi bambanjije imbere yanjye ubanje gutekereza gutyo icyo gihe gukerekeye n'imisoro ntabwo wagireho ikibazo na kimwe ahubwo twagakwiye kubanza tukamenya ngo ese imisoro dutanga igirira igihugu akamaro cyangwa igirira akamaro babandi bayakira usanze igirira akamaro babandi bayakira icyo gihe kuyitanga niho byatera ikibazo ariko igihe uzasanga ko igirira igihugu akamaro icyo gihe wa musoro kuwutanga nta kibazo na kimwe rwose wagakwiye kuwutanga ahubwo wishimiye cyane ko nawe ufite uruhare runini mu kubaka u Rwanda hanyuma icyo nanone numva nareba nakwibaza nti ese wowe nka Ismail by'umwihariko wowe nka Ismail wumva kuri gahunda y'uwo musoro cyangwa se kuri gahunda ya Made in Rwanda uruhare rwacu nko kwiye kuzamura igihugu cyacu muri rusange wumva rwakomeza kuba uruhu yavuze muri gahunda ya Made in Rwanda umusoro niwo musingi n'uduha ino mihanda tureba n'uduha ibikorwa remezo wumva nkatwe muri gahunda ya Made in Rwanda ni gute twakomeza kwiyubakira igihugu niko nari mbajije uburyo tugomba gukomeza kucyubaka ni uburyo bwo kwamaje gusanga wa musoro dutanga niwo utuma cya gihugu cyacu tucyubaka niwo nibari buze gushyiramo kaburimbo nkaza kuyinyuramo nta byondo mbona imodoka yanjye nkaza kubona ahantu nyinyuza wa mwana akaza kwiga mu ishuri ryiza bya bitaro bubatse nkamenya ngo umwana naramuka arwaye ngende ndamuganyiza ikibazo runaka najya kwivuza muri bya bitaro nagize uruhare kugira ngo nagizemo uruhare kugira ngo rwa bya bitaro byubakwe ya mashuri yubakwe wa muhanda wubakwe bivuga ngo wa musoro rero twagakwiye kurushaho kuwutanga kugira ngo dukomeze twubake bya bikorwa remezo by'ejo n'ejo bundi bizagerera igihugu cyacu akamaro reka hari abantu nabonye bohereje message rwose reka tubabwire ko coronavirus ni indwara cyangwa se ni virus iteye ubwoba cyangwa se iteye inkeke ariko reka mbibutse ko nk'abantu bakomeza kudukurikira kuri Switch TV Rwanda dukomeza kugenda tubabwira nabakoreye ikiganiro nabakoreye icyegeranyo cy'ibintu 10 bidasanzwe kuri coronavirus abantu baramutse bitwararitse uburyo ibyo bintu 10 nashyize ku rutonde mwakumva neza ko atari indwara yakabaye idutera ubwoba cyane mu gihe wabashije kwirinda cyangwa se mu gihe wabashije gukurikiza amategeko n'amabwiriza muhabwa na Minisiteri y'Ubuzima muri rusange ariko wowe niwumva ko utari gukurikiza amabwiriza coronavirus iragushyira hasi rero reka nshimire umuntu waduhaye message kuri Facebook nubwo bakoresheje amagambo atari meza ariko reka musobanurire ngo coronavirus yirinde ukaraba amazi meza mu ntoki zawe kandi wirinde gukorakorana mu biganza n'undi muntu uwo ari we wese koresha agapfukamunwa mu gihe wumva ko hari ikibazo watangiye kugira ushobora kuba ufite ubushyuhe bwinshi mu mubiri ndavuga umuriro guhinda umuriro ushobora kuba watangiye kwitsamura ushobora kuba wumva ufite n'ikibazo cy'umusonga iyo rero ufite ibyo bibazo byose wumva watangiye kugira icyo kibazo wihutira kujya ku ivuriro rikwegereye reka nkubwire kandi ngo ntabwo wakora ibijyanye na Made in Rwanda udafite ubuzima bwiza mu gihe waba wapfuye ntacyo waba ukimaze muri rusange rero reka nkubwire ngo amagara araseseka ntayorwa haranira ko ibintu byose wakora ubikore wumva ko nawe ubwawe urimo gutanga umusanzu nawe ubwawe urimo gutanga deja nubona n'abantu bashaka gusuhuzanya twakomeje kugenda tugira
ibikorwa byinshi bigiye bitandukanye ugasambura uri bagenda ukajya kumusuhuza ugasanga urakora geste mu buryo runaka twabigize nayo nyamara iki ni icyorezo gifite ubu kwirukanka mu buryo bwihuta cyane so reka mubwire wowe udukurikiye rero mubwira ngo kurikiza amabwiriza akomeje gutangwa na Minisiteri y'ubuzima kurikiza amabwiriza urimo gukomeza kugenda ubona ku mbuga nkoranyambaga zose nk'igihe kintu na kimwe usuzugura kubera ko iki cyorezo ni icyorezo gifata kandi kiba cyakwica mu masaha make mu gihe waraba wakirwaye koko mu gihe cyagufasha coronavirus imara iminsi 14 itarabasha kukugaragaraho iminsi 14 urumva ko ni iminsi myinshi rero nawe ubwawe niwumva hari impinduka watangiye kugira kuri wowe wumve ko ugomba guharanira ko icyo cyorezo nawe ubwawe wagira uruhare mu kukirwanya ikindi ni uko coronavirus ntabwo ishobora kumara amasaha ane mu kirere mu gihe waba utarayandura nubwo baba bitsamuriye aho ngaho ikamara amasaha ane mu kirere iba yarangije gupfa rero nkuko mwakomeje kugenda mubyumva koresha amazi y'akazuyaze ushyiremo indimu ibyo byose ni ibintu byakomeje kugenda bivugwa kandi birushaho kugenda byasira cyangwa se birengera ubuzima bwawe reka tugaruke mu kiganiro cyacu ndakeka wowe wari watanze ubutumwa mbashije kugusubiza ndetse nkubwira ngo kora subscribe kuri Sweet TV Rwanda ndetse no ku mbuga nkoranyambaga zacu Sweet TV Rwanda na channel Sweet TV Rwanda Radio Online reka mbabwire ngo muzagenda mubona byinshi cyane tuzagenda tubagezaho turacyanga ikiganiro cyacu turimo kuganira kuri gahunda ya Made in Rwanda nawe ubwawe birashoboka ko ushobora kuba ufite business runaka nkuko twababwiye iki ni ikiganiro Rwanda yacu tugenda tureba gahunda nyinshi zigiye zitandukanye aho tuganira ku bukerarugendo tukaganira ku byamamare tukaganira kuri Made in Rwanda ariyo n'uyu munsi turimo kuganira aho turi kumwe na Ismail ndetse tukanaganira ku bijyanye n'inganda reka tugaruka ahangaha twibaza ngo muri business umuntu ahura n'imbogamizi mu buryo runaka wumva wifuza kugera hehe kugira ngo wumve ko wagezeho nka Ismail umbajije ikibazo cyiza nshobora kuba nagisubiza mu buryo bumeze gutya burya kugira ngo kirimwa mu muntu kizakubwira ngo nkeneye kugera aha biragoye kubera ko nta muntu twari twavuga ngo yagezeyo ku buryo uvuga ngo njyewe nicaye ndekeye gukora nanjye rero nakunga mu rya ba bandi bifuza kugera kure hashoboka ariko kure heza ku buryo ndibuze kuza kugaragara muri Made in Rwanda nkavuga ni nanjye nagize uruhare mu kubaka u Rwanda nanjye mvuye kuraturiye imeze gutya mvuye ku bakozi wenda batandatu batanu ngeze ku bakozi 500 mvuga nti icyo gihe nakumva ko nayo wenda hari umusanzu wanjye mu kubaka u Rwanda naba namaze gutanga byibuze mvuye ku bakozi batandatu umunani muri iyo minsi turi dukorana bikavuga ngo byibuze ngeze mu bakozi 500 ni njyewe baza kuza kuba barimo gukorana nanjye icyo gihe nakumva ko rwose nshimi byaba ni ikintu kibi cyane ku ruhande rwanjye ni ikintu kibi cyane uwo ari we wese nifuza yuko atagakwiye kuza kurangwa n'ubushomeri butagakwiye kuza kumurangwaho dufite ingero nyinshi ugasanga umuntu afite ubumuga bwo kuba nta bumuga afite ariko arimo arakora umuntu afite amaguru abiri ariko ugasanga ahagaze ku muhanda nta kintu arimo gukora ibyo ngibyo twagakwiye kwigira kuri wa wundi ufite ubumuga bwo kuba ngo ariko arakora twagakwiye kuza kwigira kuri wa wundi ufite ubumuga bw'ingingo tukamenya uriya afite ubumuga bw'ingingo ariko arakora njyewe ko mufite noneho amaboko mfite amaguru kuki njyewe ntagomba gukora reka noneho tugaruke tureba ese noneho Ismail ni igice ubwira abakiriya bawe udushya udufitiye muri no 2020 ni utuhe ese gahunda yo kwambika abastar gahunda yo kwambika abantu bagiye batandukanye ubutaha ntabwo nzakora nambaye cravate z'imvamahanga ubwo ndashaka ko ibyo byose urabyumva ute okay ubivuze ku buryo bwiza nanjye nifuza yuko nagakwiye kuza kuba umwe mu bagomba kuza kugaragara muri rwa rwego rwo kuvuga ngo Jean Paul umunyamakuru yambaye ibikorewe mu Rwanda ariko cyane cyane byakorewe muri Smart Corona Design
umustari runaka ngo hari na benshi njyabe byose nyamunda kuza gukorera ubivuze ku buryo bwiza ejo nejo ubone ku buryo tuzongera kuza kugaruka wambaye iyi ntaga ari Made in Rwanda ariko ndifuza ko ejo nejo ubone byibuze nitwongera kugira ikindi kiganiro cyangwa ahandi hariho hose ushobora kuba wagana kuba wakorana nayo ibiganiro nagiye kugenda wambaye Made in Rwanda yakorewe muri Smart Product Design hanyuma nyine muri 2020 ntabwo nshubije ikibazo cyanjye neza 2020 urashaka kugera he muri mutuye dushuzanye reka ngusubize kuri icyo kintu ukerekeye na 2020 ndashyira ko twamaze kuyirenga uyu munsi wa none dushutekerezo cya 2025 kubera ko twagiye dutegura muri 2020 hari aho yansize uyu munsi ariko none ndifuza ko narenga rwa rwego nkamenya ngo katubanze kukiyegeranyo ubundi dufite intera ya 2030 iyo turimo gushaka kuganamo noneho dufite intera ya 2050 yego 2030 isigaje imyaka 10 yonyine ariko none 2050 hari icyegeranyo cyangwa se hari intera wumva ko muri ya myaka 30 yindi iri imbere wakabaye ugeraho ese ibyo wageze muri 2020 well and well byarakozwe neza now what are you going to do niki cyugiye gukora kugira ngo none 2050 uzabe utakiri Ismael wicara ku mashini ahubwo uzabe uri Ismael ufite abakozi mu Rwanda mu Bwongereza hose nkuko nabikubwiye icyo nicyo cyifuzo twifuza kugira ngo byibuze ejo nejo ubundi habe hari abakozi wenda nka 500 cyangwa bari hejuru yabo bashobora kuza kuba barimo kunyura mu kazi dukorana umunsi ku munsi ariko wenda ari jyewe ushobora kuba waba ugakuriye mu cyerekezo cya 2030 harimo ibyo nifuza kuba naba nagezeho nk'uko uyu munsi kuri twari turi mu cyerekezo 2020 twamaze kukigeramo ndashima Imana ko harimo ibyo namaze kugeraho mu cyerekeranye na 2030 rero nabwo harimo ibyinshi ndimo gutegura bishobora kuzaba byagezweho ariko ubwo nibiba bitanagezweho dushobora guhita tubishyira muri 2050 ariko ku cyifuzo cyanjye cyangwa se wenda ubushobozi nifuza yuko muri 2030 nagakwiye kuba naba nabigezeho noneho muri 2030 Imana ikidushoboje tukaba tukiriho tugategura noneho muri 2050 reka ngaruke mbaza abantu benshi bakora business ariko marketing ikabananira kwamamaza ibikorwa cyangwa se imenyekanisha ibikorwa ugasanga ntago babiha agaciro kanini wowe iyo wumva ikintu bita imenyekanisha ibikorwa wumva iki baca umwana mu kinyarwanda ndakeka twese turi abanyarwanda ngo umukobwa wabuze umuranga yaheze mwanyina iryo jambo iyo urisesenguye usanga rihishemo ibintu byinshi ariko waza kurisobanukirwa ukumva ko wagakwiye kuza kugira kwamamaza ibikorwa byawe uko iyo utamamaje ibikorwa byawe ntabwo washobora kuza bimenywa n'abakeya mu gihe byagakwiye kumenywa na benshi uyu munsi wa none twicaranye hano ni kuri iyi tariki ariko nkeka ko dushobora kuba turimo gukurikirwa n'abantu barenze 500 mu gihe uyu munsi wa none ndamutse ntagiye wenda mu itangazamakuru cyangwa mu kwamamaza ushobora kuba gukurikirwa n'abantu batarenze na 5 cyangwa 10 ubwo ndavuga aho turi kumwe muri karitsiye cyangwa se muri turi kumwe aho twicaranye bivuga ngo rero nashishikariza abandi uwo ari we wese nawe ushinzwe ufite icyo akora mu umunsi ku munsi ko nawe yagakwiye kugerageza kugana abantu bashinzwe kuba bamwamamaza kugira ngo ibikorwa bye birusheho kuzamuka abacuruzi bakunda kuvuga ngo kwamamaza birahenda ese koko birahenda ese nimba ari amafaranga uvuga uti reka nshore igishoro nushora miliyoni 20 zigapfira aho ngaho udashyizemo izindi byibuze ebyiri cyangwa eshatu zo kwamamaza bya bindi bijyanye na cya gishoro wakoze uba wumva igihombo kiri kuri nde mu gihe utakoze business plan yawe neza ngo ushyiremo na ryamenyekanisha ibikorwa icyo kintu cyumvute yego ndagusubiza ku cyerekeranye n'abantu bashobora kuvuga ngo wenda kwamamaza nawe ariko wigarukeho ngo birahenda oya
njewe ku ruhande rwanje ngerageza kuza gutekereza kure kubera ko icyerekeye no kwamamaza nabivuzeho muri buno buryo ndamutse ntamamaje cyangwa ngira abantu ushobora kuza gukorana nabo nkamwe naza gusanga ndimo gukurikirwa n'abantu twicaranye ako kanya ariko mu gihe habeho kwamamaza ejo nejo uyu munsi wa none ndimo ndakurikirwa n'abantu batari munsi wenda ya y'ijana cyangwa 200 ntabwo nzi umubare ngo ntunga ni bangahe ariko icyo nzi cyo nuko bashobora kuba ari benshi bavuga ngo kwamamaza ushobora kuvuga ngo birahenda ni wa wundi utazi agaciro ko kwamamaza ariko wamaze kumenya agaciro ko kwamamaza ntabwo kwamamaza rwose biri ku giciro kiri hejuru hanyuma turimo gusa nk'abagenda tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu ariko noneho ndashaka kwibaza iyo ubona abantu bakoresha ibyahani iwacu mu Rwanda kuri ubu ngubu mu Rwanda harakorerwa mu modoka dufite inganda zikora ibintu byinshi nubwo wenda matière première ibikora zibikora inyinshi wenda ziri importe hanze kandi kuri ubu ngubu hakaba hariho ikibazo cya karantine cyangwa se karantine yo kuvuga ngo ingendo nyinshi zarahagaritswe ariko noneho mu gihe icyo kibazo kidahari iyo ubona gahunda y'ibikorerwa mu Rwanda yarongereye iki ku gihugu cyacu nkawe nk'umuntu icyo yongereyeho ni cyinshi ndaza kongera kugaruka ku cyo wari uvuze byerekeranye n'ibigomba gukorerwa hano mu Rwanda nibyo turimo turabikora hano mu Rwanda hari akorerwa mu modokari tugendamo akorerwa amatelefone ya marafone akorerwa imyenda turayambara kandi buri wese asanga aracyeye anyuzwe n'ibyakorewe hano mu Rwanda byerekeranye nicyo bimaze kuza gusiga twese ntawe utarimo kubona ko ubushomeri bwagiye busa nkaho bugabanuka bitewe n'uko hari byinshi byagiye biza gukorerwa hano mu Rwanda kubera ko nuza ukaza gusanga mu budozi harimo urubyiruko rwinshi rwagiye rwinjira muri bwa budozi ubwo bwa bushomeri bwamaze kugabanuka harimo abagiye gukora mu nganda zikora imodokari icyo gihe ntabwo bari kuba bari mu Budage ariko barimo barakora hano mu Rwanda bagahembwa amafaranga y'amanyarwanda tugasanga umunsi ku munsi turimo turagenda dutera imbere ubwo rero nkifuza yuko twagakwiye noneho kuza kubiha imbaraga mu kigero uyu munsi wa none turiho ejo nejo bundi bikazamuka niba twari turi kuri 30% y'ibikorwa mu Rwanda tukabona ati noneho tugiye kuri 50% ejo muri 2050 tukabona ati noneho tugeze kuri 80% bitumizwa hanze bikagabanuka ahubwo twebwe tukaba dushobora kuba twakora ibigomba kujya hanze aho kugira ngo twe tujye kuzana ibituruka hanze wumva noneho kuri gahunda yo kohereza ibijya hanze cyane wumva wowe ufite igihe kingana iki cyo kuba wazaba warihaye intego ukavuga uti njyewe Ismael ngomba kuba natangiye byibuze kuba mfite abantu bampagarariye mu Bufaransa mfite abampagarariye muri Belgique mfite abampagarariye mu Butaliyani biroroshye kubera ko ushobora gukorana na diaspora ni rya shoramari twavugana wumva icyo gitekerezo kijya kibaho cyangwa ntago ari igitekerezo ahubwo ni inzozi inzozi izo nzozi izo njya nzigera rwose kuvuga ngo niyo mpamvu nakubwiye ngo muri 2030 harimo ibyo ndimo gutegura wenda nk'ibi akabanga gakeya ibyo nabyo birimo mu byo ndimo gutekereza kuba nageraho niyo mpamvu muravuze ngo birashoboka yuko hari ibyo ngomba gutegura muri 2030 nkaba ntarabigeraho ariko nkaba mvuga ngo byibuze muri 2050 nshobora kuba naba nabigezeho bivuga ngo rero ibyo nabyo birimo mu byo ndimo gutekereza kuba nageraho ejo nejo bundi imana ibimfashijemo birashoboka birashoboka noneho ni igiki wumva wabwira abantu birirwa bashyize amaboko mu mufuka ku ruhande rwanjye nabanza nkabagaye ntabwo bikwiye ko umuntu urimo gutegura icyerekezo cye yagakwiye kuza kwirirwa ashyize amaboko mu mufuka ahubwo yagakwiye gutegura ejo nejo bundi ngo nzabaho nte ejo nejo bundi urubyaro rwanjye ruzabaho rute ntabwo urubyaro rwawe uzarutegura washyize amaboko mu mufuka ntabwo bizashoboka
ahubwo wagakwiye gukura amaboko mu mufuka ukaza gutegura mu myaka 30 iri imbere nkuko tuvuga ngo turimo turategura muri vision 2050 wagakwiye kuza kubitegura muri 2020 muri 2050 umwana wanjye azaba ageza aha njyewe akazi kanyiza kazaba kageza aha ibyo byose bitegurwa mu gihe uhagaze ariko igihe uzaba wishyize mu maboko mu mufuka nkeka ko byabikorwa Yeah. So mwatangira mutwibwira nitwa mu Jeanette yanuye hano aho bita batsinda cyangwa se batsinda ni mu murenge wa Kinyinya kagari na kakagugu abankorera ahangaha isanze ni smart code Tugusanze hano ahakorerwa bijyanye no budozi by'umwihariko twaganiriye na boss waho atubwira byinshi bitandukanye ese mwebwe muhakora iki twebwe turabataye dukorana mu buryo bwa buri munsi ubona bose hano harimo abanyeshuri harimo abakozi ye nk'abandi mu bakozi hanyuma watangiye hano wahakorera ukuvuga hakoreye uhamaze igihe kingana iki ese muri rusange wahatangiye wiga cyangwa uri umuntu wari usanzwe bakuzanye nk'umukozi nyine uje mu kazi narakoze ngiye usanzwe ibintu byo kudoda nari nsanzwe numva mbikunze kandi mbona ari byiza ko umuntu yabaho afite n'ikintu ashoboye mu buzima afite umwuga kwa rahugera kwazi se ukora iki ushoboye iki kwa vuga utwe na mutaye runaka cyangwa se nkuri iki ariko byibuze ukagira icyo ushoboye bose gero na insite apasi yo kuba nabo mutayeri umva nakora umwuga wo kudoda uko kuba nayo bokanzanga muri smart products design ubona na Ismail aramugura arafasha uburyo yanyigishije ngera hejuru ndabimenya ngenda umugeza kwa kwara stage biba ngombwa ko ahita abona ko aricyo nshoboye ampa n'akazi turakomeza nta kibazo umva abantu bapinga imirimo ikorwa ariko abapinga ubudozi harimo abapinga ibintu byinshi bigiye bitandukanye umva ari iki wowe wabagiramo inama inama nabagira ni uko bakurikirana kuko nanjye hari benshi twiganye hari abo twakuranye nanjye nabanje kubijyamo nitinye mvuga naha abantu bazaseka abantu bazavuga iki ariko naje gusanga ikintu umuntu abanje kwishyira mu byose ni mu mutwe kuko iyo wabashije kumenya icyo ushaka imbere ubasha no kugira icyo ugeraho nabanje kwiga mbona diplome mbona ntibihagije mbona akazi ariko mbona ibyiza ari uko nashyiraho umwuga kandi mbona rwose nta kintu bintwaye ubu ngubu usigaye ndi fiyeri yabyo mu gihe nagendaga nishe nkumva nta muntu abibwira ariko ubu ngubu usigaye ngenda rwose nkumva nakubwira ko ndi umutayeri ndoda kandi nkumva biranesheje nta kibazo hanyuma uratubwiye uti mfite diplome mfite hari abantu bumva ko kugira diplome nta mwuga wakora abantu bumva ko bakwicara na diplome idafite ifaranga ni igiki wababwira iyo ni imyumvire ishaje cyane ko muri iki gihe umuntu arangiza kwiga akirukanka ashakisha akazi akagenda akadepoza umwaka ukarangira undi ukaza hari abafite diplome hari abafite lisansi ariko iyo wize umwuga ukawukurikirana neza ubasha kwihangira imirimo kandi ubu ngubu ikintu cy'ubushomeri naragisezereye mu gihe nyamara namaze iminsi myinshi nirukanka nshaka akazi ugasanga biranze ejo bikemera ariko ubu ngubu sinkirukanka nshaka akazi kuko akazi ko ndagafite kandi numva nanjye papa sifite ariyo gusaba wowe utarakora subscribe kuri Fit TV Rwanda please bikore kugira ngo tujye tubana mu biganiro byinshi ko ngiye kuzajya mbakorera ibiganiro byinshi biri live kandi ibiganiro byubaka ibiganiro bifite aho bibavana bifite naho bibatwara ntago tuzajya dukora live za byacitse ntago tuzajya dukora live zo kuvuga ngo byagenze gutya uyu n'uyu byagenze ahubwo niturebe ni hehe niki turi bukore kugira ngo turusheho gukomeza kubaka igihugu cyacu niki turi bukore kugira ngo dukomeze kwiyubaka twebwe ubwacu ndetse niki turi bukore kugira ngo
dukomeze kwiteza imbere muri gahunda zose nkuko tubishishikarizwa n'intore zirusha intambwe nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame. Ibyo rero niyo mpamvu mubona gahunda ya Made in Rwanda ikomeje kugenda itezwa imbere, niyo mpamvu mubona gahunda y'ibikorerwa iwacu ishyirwamo imbaraga, hasigaye haba mini expo cyangwa se expo za Made in Rwanda. Reka mpitengaruka hano nibaza nti ese hari expo nimwe wari witabira, dore ko tumaze imyaka myinshi expo zibaho isanzwe nonona n'iy'umwihariko wa Made in Rwanda, kuri wowe ubwawe hari expo nimwe wari witabira uvuga uti ngiye kujyana fashion zanjye, ngiye kujyana modeli zanjye, izo nihimbiye n'izo nakopeye ahandi? Mbo ubu nonaha ntabwo navuga ko ku ruhande rwanjye cyangwa se ku giti cyanjye nawe naregeze nitabira expo, ariko ntabwo navuga ko ntazitabiriye kuko hari igihe cyashize nababwiye ngo mbere yuko ntangira harabo nagiye mbanza gukorana nabo mbere amakampuni iki, ubwo icyo gihe nitabiraga expo ari jyewe uyoboye ya kampuni ya sosiyete bikaba njyewe ugomba kujya muri ya expo runaka, bivuga ngo harimo byinshi nahigiye uyu munsi wa none nteganya kuza gushyira noneho mu bikorwa, atari kuvuga ngo ngiye muri expo mpagarariye kampani ya sosiyete runaka kampuni runaka, ahubwo noneho nanjye mbwe ni expo igomba kuba muri uyu mwaka cyangwa izaba mu mwaka utaha ndaza kuyijyanamo izina ryanjye, ndaza kujyanamo usange nanjye brand hano ya Smart Computer Design iramanitse, bivuga ngo nanjye ndifuza kuba najyanamo kwesposa ibikorerwa mu Rwanda byakozwe n'amaboko yacu. Hanyuma tugenda tugana ku musozo, ese uwakenera gutanga komande yahamagara kuzihe nimero, ese mugira Facebook, mugira Instagram, mugira Twitter, mbega imbuga nkoranyambaga bashobora kubakurikiraho, cyangwa se mubanze mutange na nimero kugira ngo byibuze abadukurikiye bashobore kuba batanga komande mu buryo runaka. Yego, urakoze. Hari biraza guhita bisubiza ku kibazo waba wabaje mbere, ariko ntari nigeze nsubiza ku cyerekeranye n'imbuga zishobora kuba dukoresha, ndumva ntawe urangaruye, numva ntabwo nari nagisubije, ariko uyu munsi kuba dukenera ushobora kuba watubona kuri WhatsApp, ushobora kuba watubona kuri Facebook, ushobora kuba wanatubona kuri Instagram. WhatsApp ni iyihe nimero? Facebook ni iyihe? Instagram ni nimero isanzwe, ni ukuvuga ngo ni 07 kuri WhatsApp, iyo nkoresha kuri WhatsApp ni 07 8841 37 12. 07 8841 37 12. Ndumva ubwonko bwanjye busa nkaho bugifatamo gakeya, ntabwo ndanywa byeri nyinshi. Reka rero mbabwire ngo muri kino kiganiro ni ikiganiro Rwanda yacu, ni ikiganiro mukurikira kuri Sweet TV Rwanda, Sweet TV Rwanda uko ubyumva, Sweet ni nka Sweet y'inshuti, TV ukabyandika uko nguko bimeze, Rwanda uko nguko bimeze, Sweet TV Rwanda ni nkuko wakumva Kiss FM cyangwa se ni nkuko wakumva ibyo. Rero ako kantu Sweet na kantu bisobanura uburyo bugiye butandukanye, tukunda kwitana ngo bite Sweet biti biki, ariko noneho hahandi nyuma nta Y gushyiraho aho gushyiraho ta yonyine, ubundi ukiyandikira Sweet TV Rwanda muri YouTube yawe, ugakora subscribe, ugakana no kunzogera kugira ngo ibiganiro byose tuzajya tuganira ujye mubikurikira mu buryo bworoshye cyane. Ubutumwa bwa nyuma waha badukurikiye ni ubuhe kugira ngo dusoze? Ubutumwa bwa nyuma naha badukurikiye ni ubungubu, bantu mudukurikiye murwanye ubushomeri, bantu mudukurikiye mugerageze mwige umwuga, ariko cyane cyane umwuga w'ubudozi, kubera ko kuwiga uroroshye, kuwiga ni umwuga worohera uwo ari we wese uwugana, kandi ni umwuga ushobora kuza kuguteza imbere mu gihe runaka, igihe uhaye umwanya nawo uguteza imbere. Byari byose bamwe bazaze kuza kudusura barebe naho tugeze, bizabatera cyangwa se bizawongera imbaraga kugira ngo nabo bige wa mwuga. Bivuga ngo harimo abantu benshi bajya basuzugura umwuga w'ubudozi, ariko ntabwo ari byo. Twagakwiye kuvuga ngo tugerageze wa mwuga w'ubudozi, tuwige, tuwunoze, tuwushyire mu bikorwa, ariko nanone ntishimira ba bandi bajya mu mwuga w'ubudozi bagahita bacika intege, ugasanga ntabwo bawuhaye agaciro.
ubutumwa natanga ku bantu barimo kudukurikira bagerageze bige umwuga w'ubudozi uzabagirira akamaro mu bizazi. Ya reka nshimire mwese rero mwari mudukurikiye, ari abari badukurikiye live kuri Facebook ndetse na Instagram, ari abari badukurikiye kuri Sweet TV Rwanda. Reka mbabwire ngo ikiganiro nakagaruka, kandi nabararikiye ko muraza kongera gukurikira abakurikiye kuri live. Amara iki kiganiro muraza kugikurikira kuri YouTube channel ya Sweet TV Rwanda. Rwose reka mbabwire ngo tujye gukora ibishoboka byose muhite mukibona kuri channel ya YouTube ya Sweet TV Rwanda. Murabizi ko turi inkwakuzi, kandi burya gukora ni kare, no kurya ukaza kurya wabashije kugira icyo ubanza kuba wagaragaje ko wakoze koko. Reka mbabwire ngo ibiganiro byacu biraza gukomeza, ndetse mbararikira no kuza gukomeza gukurikira ibiganiro dukora live, yaba kuri Facebook ndetse na YouTube. Mbabwira ngo Narimana Hamuna Jean Paul nari kumwe na mugenzi wanjye Ismail, twari twasuye muramo kugenda mubona ibikorwa byose yagiye atugaragariza, ndetse no ku kiganiro cyo muri buze gukurikira kuri YouTube by'umwihariko, ndetse muzakomeza kugenda mubona, muraza kugenda mubona amamashini akoresha, muraza kugenda mubona abakozi akoresha, ndetse mushobora no kuza kubona bamwe mu bakozi bahakorera, mubone abo mushobora mu gihe mutahamusanze, mubone n'abandi mushobora kuba mwagenda mugana bakabaha serivisi zigiye zitandukanye. Reka mbashimire rero Narimana Hamuna Jean Paul, bye bye, ciao ciao, mukomeze mugire ibihe byiza, mukomeza kwirinda icyorezo cya coronavirus cyangwa se coronavirus. Babwira ngo mwirinde gukorakorana mu biganza, mukarabe isabune n'amazi meza kenshi gashoboka, kandi niba wumva hatangiye kugira ibimenyetso ihutire kujya kwa muganga. Bye bye, muri abantu b'abagabo cyane.